Yes, ibihe byiza kuri mwe mwese nshuti bakunze mukomeje kudukurikira. Iyi ni One Nation Radio, ijwi rya diaspora nyarwanda. Mudukurikira muciye kuri wa1.1nationradio.org, mukadukurikira kuri YouTube channel yacu One Nation Radio, hanyuma no ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye aho tugaragara. Uyu munsi rero nk'ibisanzwe nabwo tugiye kuganira n'umutumirwa twabahitiyemo kuri uyu munsi wa none. Si ubwa mbere tuganire hano kuri One Nation Radio, ariko uyu munsi nanone twongeye kugira amahirwe kugira ngo twongere tuganire. Ni Reverend Pasteur Dr Antoine Rutayisire, akaba ari umuyobozi wa paruwasi ya Remera mu itorero Anglikani. Tugiye kuganira kuri uyu munsi wa none. Icyo usabwa ni ugukomeza kudukurikira, waba utarakora subscribe aho hasi ukayikora, hanyuma ariko n'ibitekerezo byawe niba hari ibyo ufite ukaba wabiduha aho ngaho hasi muri comments. Nge nitwa Simeon Stizo Muhumuza, dukomeze tubane hano kuri One Nation Radio. Twongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu. Murakoze. Amakuru yanyu Ni meza. Tariki 29 Gicurasi buri mwaka aba ari isabukuru ya Reverend Pasteur Dr Antoine Rutayisire. Nta minsi myinshi ishize n'ubundi isabukuru ibaye, tunabifurije gukomeza kugira isabukuru nziza. Ariko mu gihe mumaze kuri iyi si, ni irihe somo rikomeye mumaze kwigira mu buzima bwanyu mubayeho kuri iyi si? Rero nkubwire sinzi wenda isomo rikomeye mu biki, kuko oya buriya ubuzima ntabwo iyo ubuvuze muri rusange biragorana cyane kuvuga ngo iri ni ryo somo rikomeye nize, kuko ubuzima burya bugira ama departments, niko navuga, bigira uduce. Hari ibyo nize mu mibanire y'abantu, hari ibyo nize mu buryo bw'amashuri, hari ibyo nize mu mikorere y'akazi, hari ibyo nize mu bukristo bwanjye, hari ibyo nize nk'umubyeyi, hari ibyo nize nk'umwana, hari ibyo buri kintu cyose cy'ubuzima uba ufitemo amasomo wagiye wiga. Ni nabyo nyambwira abantu, nawe narabunda kubwira ngo duhe ubuhamya bwawe nkawe muki, kuko buri kintu cyose gifitemo ubuhamya. Ubwo rero wahitamo icyo ushaka, ariko umbwiye uti isomo wizera rutayandi mu buzima. Yego. Irya mbere rutayandi yewe mvuga kuko ryahinduye ubuzima bwanjye, no gukizwa, kwakira Yesu nk'umucunguzi n'umwami, kuko byahinduye uburyo numva ubuzima, byahinduye uburyo mbona abantu, byahinduye uburyo mbona ibintu byanjye byose bifata umurongo bitewe n'iyo myizerere. Ubwo rero mbihereyeho navuga ngo isomo riruta yandi nize. Yego. Icy'ubukristo gukizwa byanyongereye ni ukugira imibanire myiza mizima n'Imana n'abantu. Nicyo kintu burya kiruta ibindi, kuko hari ubwo umuntu akubwira ati isomo nize rikomeye ni ukugira amafaranga, ni ukumenyekana, ni ukugira ibintu, ariko ibyo ngibyo ntabwo bihaza umutima w'umuntu. Naje gusanga igihaza umutima w'umuntu ni ukugira imibanire myiza n'Imana no kugira imibanire myiza n'abandi. Icyo ngicyo niryo somo rinini rutayandi mfite. Yego. Mu Kinyarwanda bavuga ko buriya ababyeyi babyara umuntu akavuka ariko Imana ari ikuze. Uri umukristu bimazemo igihe, ariko n'ubundi nk'ibyo mwatubwiraga mu buzima bwanyu mubayeho kuri iyi si, ni ikihe kintu mwavuga ko Imana yabashoboje mutatekerezaga ko mwari buzishoboze mu buzima bwanyu? Rero reka nkubwire, ngewe mu buzima bwanjye ibyo ntabwo biba mu bintu njyamo agaciro kanini, ngo nicare ngo mvuge ngo ubwo mundeba ngo nakoze ibi, ngo nageze kuri ibi, ngo ngewe ibyo mbirekera abandi, ibindi nkabirekera Imana, kuko yo hari umunsi izancira urubanza. Sinzi imyaka iyo maze ndayizi, sinzi iyo nshigaje kumara, nintunguka imbere yayo ubwo izambaza report y'icyo nakoresheje ubuzima bwanjye, izaba inagaragara kuko ibyo nakoze ubwo Bibiliya iratubwira ngo birandikwa. So ubwo izabumbura igitabo cy'imirimo, imbwira uti ariko burya ubuzima bwawe twarabupimye turabugera dusanga bwari fake, ni igihwayihwayi, nta gaciro byari bifite. Naho ku isi kumenya ngo iki nicyo kintu nagezeho numva ntari kugeraho, kuko nta kintu numvaga mfite mvuga ngo iki ni ikintu exceptionnel nakoze, ntacyo njya numva. Oya.
ntacyo nge ureka nkubwire uko mbaho. Hari abantu bakunda kwiyitirira ibintu, nk'ubu nkakora hano ndi pasitori tukubaka urusengero nk'uru, aturumva ati Imana yaramfashije nubaka urusengero. Wubaka urusengero wowe? Uru rusengero rwa miliyoni 600 na ukarwiyitirira? Nturebye umubare w'abakristo bitanze n'abandi bantu badufashije ukaza ngo nageze hano nubaka urusengero. Wowe wubatse urusengero ute? Byitirire uvuga ngo mfatanije n'abandi twubatse urusengero. Imana imfashije nakoze. Uze rega muhe nk'urugero, ngiye mfite abana, sibyo? Abo nabyaye ku mubiri ni 4, abo nareze, abo twareze na madamu. Urumva nari ntangiye kuvuga ngo abo nareze no kuvuga ngo abo nabyaye. Hariho nigenge mbwira abantu ngaho no kumva nicaye hano ndi umugabo kavuga ngo nabyaye abana 4. Baramwite wowe wabyaye abana 4 ute? Wenda madamu wanjye we yabivuga, yabatwise amezi 9, bonse imyaka 2 irenze. Nkicara rero hari umuntu umwe ngo yewe ngo ubungubu ngo nabyaye abana 4. Wabyaye ryari? Wenda icyo wakoze ni ugutera inda, ariko ntabwo wabyaye ni nyina. So rero kubikubwira ngo buriya kenshi wenda iyo ni irindi somo nize mu buzima, ikintu cyitwa gucisha make, to be humble. Emeza umutima wawe yuko ibyo mwagezeho mu kazi ntabwo ari wowe, wabifatanije n'abandi n'Imana. Emeza umutima wawe ko no kwiga, ngiye mfite amadiplome umurundo wayo, diplome ya humanité, mfite bachelors ya université, mfite licence ya Université Nationale du Rwanda, mfite masters, yindi, mfite doctor. Ukaza rero ukabwira abantu ngo ugiye buriya ngo nize doctora ngo ngire gute. Abandi se batayize nuko batabishakaga. Ni umugisha, ni favor. Ngewe uko ngenda nkura nkasubiza amaso inyuma, rimwe mu masomo ngenda niga nibwira yuko ubwo Imana imfashije ryanafata bikankundira rigafata, ni ukutagira ikintu niyitirira. Rwose byankundira singira ikintu niyitirira, nkajya numva yuko Imana yonyine, wenda n'ibyo nakora nkabigeraho ndi jyenyine, kuko nshobora kwandika igitabo ndi jyenyine, naranabyanditse nkajya mvuga ngo mfashijwe n'Imana nanditse igitabo. Ko nabyo bisaba gusenga, bisaba imbaraga, Imana itaziguhaye ntiwabigeraho. Nize amashuri mbona ayo madiplome navugaga, ariko n'Imana yari imfashije. Ko hari abandi twiganye batagize ayo mahirwe, hari abandi twiganye bari n'abahanga bapfa batanabigezeho. Ni Imana. Uri uko umuntu agenda akura akagenda arushaho gucaho, ukabona umuntu agenda yidunda nk'idendo. Nyamara ushatse wagenda buhoro kubera ko isi ntuyiremerera. Iryo n'andi masomo umuntu agenda yiga, cyane cyane iyo ugendana n'Imana. Mu masomo nababajije munyemere dusoreze kuri iri ngiri. Hashize imyaka 26 Jenoside yakorewe Abatutsi ibaye mu Rwanda. Mu biganiro bitandukanye abantu babazi n'ubundi bagiye babona muri kubitanga, ibiganiro biba bitanga amasomo yo kwerekana icyiza cy'ubumwe n'ubwiyunge n'ibindi bitandukanye. Ariko by'umwihariko kuri mwebwe nirihe somo Jenoside yakorewe Abatutsi yabasigiye? Buriya kuri jyewe Jenoside yakorewe Abatutsi, njya mbibwira n'abantu, niryo shuri rikomeye nize mu buzima. Icyambere, Jenoside yakorewe Abatutsi yanyeretse how far, kure kungana iki umwana w'umuntu ashobora kugera agira nabi. Kuko jyewe uretse ko nari ndi ninaha ngaha bayitegura, nari ndino bayigerageza, nari ndino ndi na mukuru ngenda mu gihugu cyose, noneho inakorwa nari ndino. Noneho ngira n'umugisha, niko nabyita, no kuyishakira ibisubizo, gushakira ibisubizo ingaruka zayo. Nari ndino ndi na active muri byo, nk'umupastori, nk'umuvugabutumwa, ariko nk'umukomiseri muri komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge. Inkuru nagiye numva ibintu abantu bakoreye abandi, ugererana ukavuga rero se nk'umuntu how far, donc niho ugera ukumva uburyo depravity, ubugome, ububi bw'umwana w'umuntu bushobora kugira. Kwicara ukumva umunyarwanda ubundi mu Rwanda kuva basogokuru na basogokuruza babaho
nta munyarwanda wigeze arya undi, ntabwo twigeze tugira cannibalism mu muco wacu. Ariko muri genocide umuntu yaduhaye ubuhamya hano za Bugesera, tubwira ukuntu bicaga abantu bakabasatura ibituza bakabakuramo imitima bakayotsa bakayirya burusheti. Twese ko umuntu ashobora ate kugera ahangaha. Iriya za Rusumo muri Kirehe yo mu district, abantu baragiye bakica abantu, amaraso bakayashyira mu muvure, bakazana ibyansi bakanywa amaraso. Twese ati uyu mwuka wavuye hehe? Noneho nkasubira inyuma nkibuka ibyo bibiri bivuga akavuga ngo umutima w'umuntu urashukana kuruta ibintu byose kandi ntibizere gukira. Bikubwira ngo iryo ni isomo rimwe nizere kuvuga ngo umuntu ntaza aho ashobora kugarukira mu bugome. Hari igihe twibwira ko turi beza, kuko njyewe nagiye nanakorana n'abantu bafunze nka biriya bintu mwabikoze, kuko byagenze bite, mugerageze kubinyumvisha ukuntu byagenze. Harimo n'urukundo, njyewe nta mujinya nifite. Nkabambwira ati nanjye sinzi uko byaje, ubundi rwose ndi umuntu mwiza muri kamere yanjye, ariko ukuntu biriya bintu byaje nkageza ahantu nkora ibi ngibi ntabwo mbyumva. Icyo ni kimwe. Hari inyamaswa dutunga muri twebwe benshi mudatinyuka kureba, ariko buriya mu mutima wawe no mu mutima wanjye harimo ishyamba ripfunukamo inyamaswa, ukibaza izi nyamaswa zabagamo. Ubu mu mutima wanjye hashobora kubamo inyamaswa yarya umuntu. Uwo mutima wanjye harimo inyamaswa ishobora kwica umugore, nkabanza nkamufata ku ngufu, narangiza nkamujomba igisongo. Ibyo ni ibintu byabaye. Nahigiye isomo rikomeye. Isomo rya kabiri nigiye muri genocide, nanjye niyizeho how selfish, ukuntu umuntu ashobora kwireba. Twahungiye mu nkambi, mbona ukuntu umuntu ashobora kwicara akirebaho ntarebe ku bandi, umugabo akarya umugore areba, n'abana bareba. Uzi ko buriya hari ibintu biba bisanzwe ibi, ari utuntu tw'amanjwe, umunyu, korogate, isabune. Ariko iyo mugeze mu bihe nk'ibyo ngibyo, umunyu wabaye umunyu, ukabona umugabo afite akunyu yagasabye nk'ahantu, akagashyira mu kantu k'agapapuro. Uzi kwa kundi abanyarwanda tuzinga agapapuro kakamera nka kone, ugashyiramo umunyu cyangwa n'utundi tuntu dukeya. Akaza ati ariko rero murabizi ati buriya agiye kugira ngo ndye ibiryo bitarimo umunyu bijya bingora, mu byihanganire. Akaminjira ku isahani akarya impungure zirimo umunyu n'utuntu tw'udushyimbo twaryaga, ntahe n'umugore n'abana barese. Isabune, ukabona umuntu w'umugabo nkanjye aratwara isabune mu mufuka akajya yikara abandi batareba, na korogate n'utundi nk'utu. Iyo amagara aterewe hejuru, icyo gihe ndibuka nabwiye umugore wanjye namwe ni amagara yaterewe hejuru, buri muntu arimo arasamaye, nigiye ngiye gufasha abandi gusamaye abandi, kuko ni isomo rikomeye cyane. Icya gatatu ni ikintu bisaba kugira ngo usane igihugu cyasenyutse nk'iki cyacu. Buriya wenda abari hanze n'abandi bari biyicariye iyo ngiyo, ntabwo bazi amajoro twaraye, ntabwo bazi amanywa twiriwe tutariye. Iyo mvuze ni abanyarwanda bose bari muri iki gihugu, abantu twese twari bakuru nyuma ya 94, n'umuturage wo mu cyaro, buri muntu wese paid the price, yatanze ikiguzi. Ahubwo bijya bimbabaza numva abantu bicaye hanze avuga ngo mu Rwanda ntacyo bakoze, mu Rwanda ntacyo bakora. Nkabona ariko if you knew, kugira ngo iki gihugu cyongere kigaruke mu mwanya, buri muntu wese hari ikintu yakoze. So byanyeretse yuko iyo abantu bafatanije. Ni irindi somo. By the way, nshatse nakwandika n'igitabo cy'amasomo, kuko cyo nizi ibintu byinshi kuri jyewe, ku bandi, ku gihugu, ku bantu. Byatumye nkura njyambwira abantu jyewe n'ibintu byo kubabarira, n'ibintu byo gutinyuka kubwira abantu bakwiciye abantu. Nakoze mu magereza yose, nta gereza nimwe mu Rwanda ntabwirijemo. Abantu ukumva bavuga abantu bishe, kandi bamwe muri bo bazi bari n'inshuti zabo, ariko ukaba ugomba kwihangana ukababwira neza, ukababwiriza. Hari n'igihe navaga muri gereza abantu ngo ntabwo wataye umutwe, urimo urabwiriza bariya ngo bajye mu ijuru, waratwiciye abantu, wabaretse niba n'Imana izahora nibura ikazaduhorera. Buriya ntabwo abantu bazi price yabayeho kugira ngo iki gihugu cyubakwe. Kwihangana kubacitse ku icumu, kwihangana kuri leta, yewe n'abariya bakoze genocide, burya no kwicara bakongera bagasubira mu bandi. Dore buriya u Rwanda ni igihugu gifite amasomo menshi, uretse ko tutandika, twakwandika ibitabo kandi sikatwigiraho byinshi. Yego. Nize byinshi muri kiriya gihe. Turacyari mu minsi 100 yo kwibuka.
abanyarwanda bose muri rusange, by'umwihariko noneho abagize ibibazo nk'ibyo namwe mwahuye nabyo muri kiriya gihe, iyo igihe cyo kwibuka kigeze hari ibintu byinshi bimugaruka mu mutwe. Mwebwe ku giti cyanyu nihe shusho ikunze kubagarukamo cyane iyo tugeze mu bihe nk'ibi byo kwibuka? Yewe ngira umugisha, jenoside yabaye naramaze guca muri healing, donc narize uburyo umuntu akiri ibikomere kubera kwizera, kuko yewe nanjye nakuze mfite ibyanjye, mfite umujinya, mfite inzangano muri jye. Hanyuma ariko mbere ya jenoside ndakizwa, maze gukizwa ndanakira, kuko hari abantu benshi bakijijwe ariko batakize ibikomere. Nk'ubu ngiye nkubwije ukuri, biriya bintu abanyarwanda babamo by'abahutu, by'abatutsi, by'abatwa, kuri jye ni fake. Biri no mu bintu nanga kumva, ntanakunda, ntanashaka kumva. Njya mbwira abantu nkabwira nti hari ikigirwamana abanyarwanda bafite. Twigeze kujya muri Egiputa, bafite ikintu cyitwa Sphinx. Ku ruhande rumwe gifite umutwe w'umugore, ku rundi gifite umutwe w'umugabo, Sphinx ya Thebe. Abwira abantu nabonye ikigirwamana abanyarwanda bafite. Ku ruhande rumwe gifite izuru ribwataraye, ku rundi gifite akazuru gato. Icyo kigirwamana cy'ubwoko uwamfasha tukagitera amabuye kikazasenyuka, hagasigara ubwoko bubiri bw'abanyarwanda, abanyarwanda beza n'abanyarwanda babi. Kuko ntitugikoresha izo terime, ariko iyo uvuze jenoside ntiwakwibuza kuvuga abahutu n'abatutsi, ntiwakwibuza kuvuga za stereotype bari baratwigishije ngo abatutsi bamera gutya, ngo abahutu bamera gutya. Ko hariho n'abahutu babiguyemo, ngo afite izuru, ngo ntabwo waba uri umuhutu ufite izuru rimeze ritya. Ntabwo ariko ibi bintu ni fake, mureke tubitera amabuye kugeza igihe hazasigara abanyarwanda beza n'abanyarwanda babi. Tunadifayininga beza baribo n'ababa baribo, ariko twe kujya dupfa ibintu bidafite impamvu. Siko navutse nkasanga naho navukiye, umuntu ahitamo inshuti ze, ntahitamo umuryango. So iyo ugiye kumporaho navukiye ubu ndenganye, sinabihisemo. Nigeze no kubibwira umusirikare umwe kera muri 1992, yaramfashe yari ishyorongi, afata indangamuntu yanjye arareba ngo indangamuntu yawe iri mu mwanda. Ntiyamenya ko genda maze kwiyakira mu wundi we. Ndabona ariko urandenganije. Jewe naravutse nsanga aho niho navukiye. Kuri mukuru ngira inama, nkora iki kugira ngo uwo mwanda uve mu ndangamuntu yanjye? Ntiburiye Imana ingisha inama ikambaza, mba narayibwikanshyiraho indangamuntu yanjye itazabamo umwanda. Ariko aho nisanze niho ndi, so ngaho ngira inama mbigenze. Biramukubita ngira ngo ntiyaramenyera abantu batinyuka kumuhangara. Arandeba ngo urumurokoresha nti ngaho nikigende kandi mujye mudusengera. So urumva hari ibintu bimwe na bimwe nk'ibyo ngibyo. Iyo rero turimo kwibuka, jewe nagize umugisha, ntabwo njya nibuka ubugome bw'abantu, ntabwo njya nibuka bene nk'ibyo ko nari narabikize. Jewe nibuka inshuti zanjye. Iteka ryose iyo tugiye kwibuka bakavuga ngo dufate umunota wo kwibuka, ndahaguruka nkagerageza kwibuka abantu b'inshuti zanjye bose, kugerageza kwibuka abantu b'umuryango wanjye bose batwaye na jenoside. Nanjye ngavuga ni n'abandi banyarwanda bose, ari abishwe na jenoside, ari n'abapfuye. Urumva nk'umusirikare wapfuye yitanga ngo uhagarike jenoside, ntabwo tumwibuka nk'uwatwaye na jenoside, ariko ubundi yitaba. Hari abantu batari gupfa no muri abo basirikare, ntabwo bari gupfa. So ibyo ngerageza kwibuka u Rwanda n'umuruho rwatewe na jenoside, kuko aho ngaho niho ubuzima bwanjye buhindukira. Ntabwo bibi bya bintu bya selfishness byo gutara umujinya, ngo oya, ngerageza kwibuka, nkibuka aho twabaye, nkibuka aho twavuye, ashima Imana. Daheri abajya banyumva ntanga n'ibiganiro mu gihe cyo kwibuka barabizi neza, nkunze kubanza nkashima Imana, kuko niyo yatumye tugera aho tugera. Namba 2, hashima abasirikare bitanze n'abandi bose bitanze kugira ngo jenoside ihagarare n'ingaruka zayo tuzivemo. Noneho nkabona kwibuka, kuko icyo ni ikintu ugiye kwibuka mbigira positive, aho kwibuka negatively ngo mbekenya amenyo nkurura agahinda. Oya, yewe nibuka positively, nkibuka yuko hari ibihombo twagize, ariko nkibuka ko hari n'inyungu twakuyemo. Pastor, uyu munsi wa none namwe wenda mujya mubibona mu biganiro mukora ahantu hatandukanye, wenda n'ababaza ibibazo, ariko hari abantu batarabasha kwiyakira ngo babashe kubabarira abantu babahemukiye. Hari umuntu wakwiciye umubyeyi wawe, papa wawe, yego, wabashije gute kubasha kubabarira umuntu wakwiciye papa wawe,
umubona mwica wowe ukamubabarira? buriya mu bintu byangoye, naryo ni irindi somo nize mu gukizwa, mu bintu byangoye bikangora pe, ni ukurekura urwango nari mfitiye abantu banyiciye umubyeyi. Ariko urwo rwango urwo rwari rwaragiye rukurana nanjye, kuko 63 bishe data, 73 batwirukana mu ishuri, 83 banyirukana mu kazi. Urumva jewe nakuze ngenda nkomereka, donc ngenda umujinya n'urwango rwanjye bigenda bimera amashami. Hanyuma 84 ndakizwa. Maze gukizwa ngira umugisha hamwe no gukizwa, nza gukira, niga uko umuntu akira ibikomere. Kuko buriya iyo utararekura umujinya wawe, iyo ukijijwe, reka noneho mvugiye nk'umurokore, kuko nicyo cyanyijije igihe. Buriya Bibiliya yo itwigisha gukunda, tugakunda n'abanzi bacu. Jewe naho nahindukiye, kuko hari umunsi nasomye Bibiliya nsanga ndi muri contradiction. Ubundi mu bwiza ukuri, hari niyo mbivuga abantu bamwe bagashishirwa bakazana urumeza, ahubwo ntige nangaga Abahutu, nkifuza yuko banapfa, kuko nanjye nari mfite uwo mujinya. Ariko yari mbere yuko mukizwa, yuko nkizwa. Ariko hari umunsi Imana yanyihereranye, ndimo gusoma Bibiliya, mbona Yesu ajya ku musaraba, bamumanitse afite ikamba ry'amahwa ku mutwe ni sumari mu biganza, umubiri wose bawukubise. Aravuga ngo data ubabarire ko atazi ibyo gukora. Oya Yesu, tubyumve kimwe, narahiriye kuzagukurikira muri byose, ariko muri bino ubabarira utabantu bakumanitse ku musaraba. Ariko byahise bimfata, nsubira muri Bibiliya, mera ku isezerano rya kera, nsanga it's consistent. Imana idusaba gukunda, tugakunda n'abaduhemukiye, ndetse tukabasabira umugisha. Umunsi nemeye gukora ibyo ngibyo, narakize, ndetse byajya bigaruka nkongera nkakira, byagaruka nkongera nkasubira inyuma, nkavuga ntoya ibi ngibi sindi bubyemere ko biguma muri jye, kugeza igihe byakize rwose. Je nshobora kubitangaho ubuhamya, nkavuga ni jewe ibyo mvuga mushobora kwibwira ngo ni ibintu, ngo hari n'abajya babimbwira mu biganiro, cyane cyane iyo nagiye hanze iyo ngiye, gahinga urumva nguriya mu pastori ngo ni umuntu w'inkoma amashyi, ngo abagerageza kwigira mwiza, ngo yikundishe kuri regime ngo y'u Rwanda. Ntawunzi, kuko nta muntu uzi umutima wanjye. Ariko icyo nakubwira, Antoine, nuzumva mvuga ikintu ndukomba nkemera, ushatse no kunkosora wanyereka ko nibeshye. Hari abantu bakritika bati leta y'u Rwanda ifite ibyikora bibi n'ibigize. Ubu ni ninde wakubwiye ko igizwe n'abamarayika? Igizwe n'abantu bashobora gukora amakosa, bashobora kwibeshya kuri ibi, bashobora kwibeshya kuri biriya, ariko shima ibyiza ukosora ibibi. Jewe iyo niyo ntuza yanjye, filozofi yanjye y'ubuzima. Ntabwo njya nidereza leta, nta nubwo njya nyidemoniza. Ubona nicyo kibazo abantu bagira, bamwe bayigira murumuna w'Imana, abandi bakayigira murumuna wa Satani. Oya, jewe ni leta igizwe n'abantu bashobora kubona nabi, bashobora kwibeshya, bashobora kugira ibyo batabonye, ariko nkemera ibyiza bakoze. Aho rero hari igihe ubwira abantu uti jewe ntabwo nangana, ntabwo ngira gute, ati buriya arimo kwiyamamatsa ngo bamubone neza. Ariko rero nkubwire jewe amashyi y'abantu ntamfataho. Icyo kuri nanjye, kuri jewe ni nacyo gifite umumaro. Niyo wambwira utantwane turagushyira hariya tukwice, nabwira ntacyo, urabutaye igihe. Maze imyaka 62 ku isi, n'ubundi icyo nshigaje ni ugupfa, ibindi byose narabibonye. So umbwiye ngo uranyica, nabwira nta kibazo, unyica ariko mfe ntafitanye urubanza n'Imana, kuko nunyica nkatunguka imbere yayo nta rubanza iri buncire. Ariko ninkora ibi bibi, ushobora kundeka nkabaho, ariko nazatunguka imbere yayo ikancira urubanza. Byoroshye gutyo. Umuntu wakwiciye umubyeyi mwarabonanye? Marerezo mano ntabwo twabonanye, kubera yuko yapfuye muri iyi ntambara yo guhagarika jenoside, yapfuye muri icyo gihe. Ariko jewe nari mfite umugambi wo kuzamushaka. Ariko ushobora kumaza uze ku cyubundi utari waramushatse, ndakikubwira. Jewe nyimara gukizwa, nkakira inzangano n'ibindi, nigeze kubwiriza ntanga ubuhamya, mbwira abantu ngo jewe nangaga Abahutu, none narababariye, mbona iteraniro ryose rirakobanye, mbona abantu barebye hirya barebye hino, babuze aho bareba. Dusohotse baraza banshyira mu mucyo, barambwira tumva rero mwene da,
ntuzongere kwica ubutumwa. Biriya bintu wavuze byarakaje abantu, byababaje abantu, kuki bababaye? Undi munsi muri 92 itangira, ndibuka twari twabwirije, twagiye ku Gisenyi, hari igihe twari nk'ibiharamagara turimo kubwiriza abantu yuko bagomba kuva mu nzangano tukabana amahoro. Ubwo butumwa twarabubwirije rwose, we n'uwajya kuri radiyo agashakisha muri records z'icyo gihe yabwumva burahari. Noneho tugiye Gisenyi, abari giye kubwiriza kuri stade bari bamaze iminsi bahiciye abantu. Abazo ni muri 90 cyangwa 91 naho ni mu 91 ishyira ku ndunduro. Ndabwiriza ntanga ubwo buhamya, ndababwira nti jewe nakuze nanga abahutu kubera ko bishe data bakica ba data wacu n'ibindi, ariko ubu Yesu yarankijije, sintinya umuhutu, sintinya umuntu, no kubakunda ndabakunda. Baba we, nararangije. Baraza babwira abo twari twagenda bati uriya muhungu ibintu yavuze byarakaje abantu, mumubwira ahubwo ntararino, ejo mu gitondo azafate taxi ya mbere batazamubona nawe bakamuhitana. Ndahambira ndataha basigara mu giterane. Rero kubwira ngo nageze nkavuga nturiya mugabo nshobora kujya kumushaka nkamubwira ko namubabariye, noneho ahubwo bikaba bibi, ndabyihorera. Ariko umwana we twariyunze tuba inshuti. Nigeze kwigisha ahantu, umwana baraza arambwira ati rwose nakumvise wigisha, numva ugomba kuba uri uwacu. Nawe so ninde aramubwira nawe rwose wabyumvise neza, nuwo nguwo ni nuwo navugaga. Turi inshuti, muravugana gusa turi inshuti, turaganira, kaza nkamusengera, kuko yewe ibyo mvuga nibyo nemera. Ntabwo ari bya bindi by'ibipapirano ngo umuntu ngo aragerageza kuba politically correct. Ubundi mu bantu batari politically correct nanjye mbamo. Hari abantu bakora ibintu kugira ngo bagaragare neza. That's not me. Ngiye mvuga ibyo nemera, ibyo ntemera sinjya mbivuga. Ahubwo burya ni nacyo abantu bajya banyibeshyaho ngo twanavuga ukuri kose, ntabwo babizi. Ibyo ntemera sinjya mbivuga, kandi biba ari byinshi. Hari ibintu ntemera, ariko yewe iyo mbona ibyo ngiye gusakuza gusa, hari abantu bajya hariya bagasakuza, uriya aravuga nk'inyombye. Biriya ntacyo biri bumare, ntacyo biri bugereho, ntacyo biri bwungure, ntacyo biri bwubake. Icyo sinjya mbijya. Hari abantu rero bo batarabasha gutera intambwe nk'iyo, urumva ntabwo ari urugendo ruba rworoshye kuri buri bantu. Ni icyo batekerezaho batarabasha kubabarira abantu babiciye muri jenoside yakorewe Abatutsi? Reka nkubwire, ntuzumva umuntu ukubwira ngo kubabarira biroroshye nuko atigeze ababarira. Jewe uyu muntu ambwira ati kubabarira byarananiye, ndabwira rwose ndakumva pe, kuko ntabwo byoroshye. Urumva jewe nubwo mvuga ngo bishe data, nta nubwo by the way nkubwira ikintu, ubu sinjya nibara mu bacitse ku icumu nubwo naricitse. Kubera iki? Urumva jewe mfite mama aracyariho, twari dutuye mu Mutara bahungira i Bugande, intambara inkotanyi zihunze, abakongomani baje n'abafaransa, udukotanyi dukeya twari twacitse ku icumu nk'uko bavugaga, bahunze bajyanye n'abaturage b'iwacu bajya muri Uganda. Mfite mama, uretse ko data bukwe yapfuye mu minsi ishize, nari mfite data bukwe na mabukwe, mfite baramubange, mfite umuryango wanjye ubarahari. Ubwo nifatanye n'umupfakazi biciye umugabo akamwicira abana, nanjye njye hariya ndire mpekenya amenyo mbabare. Ngiye mbabarana nabo kuko nza agahinda kabo, nanjye twari kumwe. Ngo ndumva agahinda k'umupfakazi, ngerageza kukumva. Nk'ubwo rero umbwiye ati byarananiye, ndavuga ni mwene da, gerageza uko ushoboye, ariko agahinda kawe ndakumva. Uwo byananiye rwose nta rubanza njya mucira, ariko namubwira nigerageza wongere wegera Imana, hari umunsi izaguha imbaraga ubigereho. Ko nanjye byarangoye, narakatakaje data gusa, none utekereza uwatakaje bose, kuse wamubwira iki? Pastor, ngira ngo hari igihe mwigisha kenshi mu nsengero cyangwa se mu nama mwitabira, haba hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Radio yacu igera no muri diaspora, ni radio ya diaspora. Harimo hamwe wenda n'abakristo babagana, cyangwa se handi mu nama bakababaza nk'ibibazo nk'uko n'ubundi mwabitubwiraga, bifuza kumenya icyo mubitekerezaho, cyane cyane iyo muri kubihuza n'icyo ijambo ry'Imana rivuga. Ku bwanyu iyo murebye mubona mu bibazo mubazwa n'abanyarwanda baba imbere mu gihugu ndetse n'ababa hanze, itandukaniro ari irihe?
ko mugenda henshi hatandukanye. itandukaniro ni rinini cyane. Yego. reka nkwereke buriya abanyarwanda abari mu gihugu imbere ibibazo bibariza n'iby'imibereho, twabana dute, twatsinda dute ibibazo by'iterambere, twatsinda dute ibibazo nk'ibyo bavugaga byo kubabarira urubyiruko, namenya n'uwo tuzabana n'ibindi nk'ibyo. Iyo kategori no hanze hari abameze gutyo, nanavugana nabo kuri telefone, baba bumvise nk'ubutumwa kuri YouTube bakampamagara, kohereza kuri WhatsApp n'ibindi. Harimo indi kategori y'abanyarwanda, iyo ngiyo mu Rwanda ntigaragara ariko hanze iragaragara. Hari igihe njya hanze ngatanga conference, ka groupe bati wowe uri nkoma amashyi, ntujye uvuga nabi Kagame, ntujye uvuga nabi leta y'u Rwanda, nkabwira ni yewe u Rwanda nyivuze nabi ntacyo byanyungura, nta nicyo byayungura, so sinyivuga nabi. Ibyo bibazo rero bakunda kubaza ni ibintu kuki utavuga ibi ngibi, kuki utavuga biri, ariko byose ugasanga ni ibintu bijyana mu kuvuga leta, mu kwivuga nkawe ryo usa umurimo wanjye. Ndi umu activiste politique, niyo nanamuba by the way, buriya giye uko nteye biratandukanye. Niyo naba activiste politique giye bamfungira mu Rwanda, ntabwo nakomera amashyi hanze ngo mpavugirize induru. Oya, shaka kuvuza induru manuka ugenda uyivugirize hano bagufunge ubintwari. Hari ibintu byo kujya hanze ukagenda ukigira intwari. Oya, jewe mba mu Rwanda, ibyo nzagaya mu Rwanda nzabibwira abo bireba. Umuntu mwegere mubwire ntariko biriya, nimba ndimo kwigisha nkiriti kibyo mbona bishobora gukosoreka, ariko ibintu byo kwigira umu activiste ntabwo ari umuhamagaro wanjye. Icyo kibazo rero bajya bakimbaza nkabera no, that's not my calling, wose umuhamagaro wanjye. Yego. Nawe ubundi bisigaye ukuyemo ibyo ngibyo ibibazo babaza n'ibimwe. Yego. Nubwo hari intambwe kandi umuntu yavuga ko ari nini imaze guterwa, ndetse yanagizwemo uruhare n'ubuyobozi bw'u Rwanda, mubona ari iki kibura kugira ngo ubumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda bugerweho bwuzuye? Iki kibura rero ndakikubwira, burya ushobora guhindura ibintu ukoresheje itegeko, ugashyiraho itegeko, ugashyiraho polisi, ugashyiraho sisitemu zikora cyane, ukimpoza abantu ibintu, ukabimpoza ubumwe n'ubwiyunge. Njyewe nyambwira abantu twebwe twempoje abanyarwanda ubumwe n'ubwiyunge. Hariho bamwe batabyemera, nibyo uzumva ngarujye no kuri ibyo bakritika, nibyo uzumva bakubwira ngo mu Rwanda ngo nta bwisanzura abantu bafite. Njyewe ndabizi, njya mbibwira n'abantu kuko njyewe nabaye muri komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge. Hari ubwisanzure twagabanije tubigambiriye kubw'inyungu z'abanyarwanda. Ubwisanzure bwo kuza ukavuga ibyo ushaka byose bishobora gusenya ubumwe bwacu twarabufunze. Hari ibintu utemerewe kuvuga, hari ibintu utemerewe gukora. Ibyo rwose njyewe nta n'isoni ngira. By the way, wenda abazabyumva bazavuga ati ntiwumva bya bindi twavugaga, tarimo aragerageza kuba politique ari correct. Reka nkwereke mwe nk'urugero, ntubona nka biriya bintu byo guhana ingengabitekerezo ya jenoside. Abantu benshi baravuga ngo ni politique Kagame yashyizeho ngo kugira ngo atagira opposition politique. Nshobora kukubwira ntabeshye, nta ruhare na rutoya habe na gatonyanga Kagame yigeze agira mu gushyiraho ririya tegeko. Ririya tegeko ryavuye muri komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge n'ayandi makomisiyo. Turimo kwiga politike yo kunga abanyarwanda, tuvuga ngo no, niba abanyarwanda bagiye kuza, reka tugabanye abashobora kuza kongeramo umuriro watuma twongera tugasandara. Dushyiraho amategeko ari very constraining rwose, nanjye ndabyemera ari amategeko. Hari ibintu abuza, ariko hari n'abazungu nyambibwira iyo bazanye izo yereyere, reka twumvikane. Mu Budage bashyizeho itegeko ribuza ikintu cyose cya negation ya Holocaust. Buriya birahanwa n'amategeko mu Budage. Uzanye ibintu bihakana Holocaust urahanwa. Uzanye ideology y'ikinazi bakayikubonana birahanwa. Kandi icyo ni igihugu cyateye imbere. Natwe twashyizeho yacu mategeko abuza abanyarwanda amacakubiri. None rero kubera ko abantu babonye icyo barega bati ni ibintu bya Kagame byo kugira ngo bagire gute. Ahora ni nyamara biriya bintu byakozwe n'inzego zitandukanye zihujijwe jibuze icyerekezo. Kubera iki? Njye mbikunda gukoresha icyo kigira nk'abandi. Iyo umuntu yavunitse ukuguru, abaganga bakora iki?
ikintu cya mbere bakora ukuguru baragufata bakagishyira mu kintu cy'igisima, niko abanyarwanda bagita ngo bamushyizeho sima, ukamushyira mu kintu cy'igisima ukamwimobiriza, igufwa ukaribuza kunyeganyega kugeza igihe rizasubirana. Natwe u Rwanda twarushyize mu gisima kuko rwari rwarasandaye, turushyira mu gisima ngo urubanze rwiyubake. Ibyo ngibyo buriya ni ibintu abantu bavuga bakabaza ibibazo bakagira bati nkabuganoke, ibi ngibi twarabikoze pe, kandi yewe nta na regret twagombye kugira, nta mpamvu yo kubyicuza kuko ukuguru kuvunitse bagushyira mu gisima. Umuzungu yigeze kumaza ngo se muzagikuraho ryari, ntisimbizi ntituzabona igufwa ryakize tuzi. Impamvu rero mvuga gutyo nuko icyo gisima twagishyizeho ariko igufwa ritinda gukira. Duhurugira gutyo ukumva umuntu afite ingengabitekerezo ya jenoside, mwebwe ndetse muri ijwi rya diaspora hanzeho rwose igufwa ryanze no gukira burundu. Abantu bari mu bintu by'amacakubiri, abanyarwanda banze ubunyarwanda bwarabananiye, bari mu bintu by'amacakubiri. Twebwe rero bari mu gihugu imbere twavuga ngo ubwo kiriya kigihari turagumishaho igisima. Tuzagikuraho ryari? Umunsi tuzabona abanyarwanda icyo gisima kitagikenewe kiveho. Ubwo iki kibura rero ni iki kugira ngo nicyo nendaga kukubwira, ni imyumvire y'abanyarwanda kubyumva kimwe, bakumva yuko ubunyarwanda busumba ubuhutu n'ubututsi. Icya kabiri bakumva yuko kubaka uyu munsi n'ejo hazaza kw'abana bacu biruta guhora ducukumbura ibitaragenze neza ejo. Kuko uricara ukumva abantu baravuga ngo natwe twarapfushije, kabone rwose mugiye kuringaniza impfu, unoze ngo bibamarire iki? Ibyo ngibyo ibyo twirengagije ni byinshi, kandi iteka ryose mu buzima hari ibyo ugomba kwirengagiza kugira ngo wubake ejo hazaza. Icyo ngicyo rwose nicyo ikibuze ngo ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda bwuzure ni guhinduka kw'imyumvire, ibiri mu mutima bigahura n'ibiri hanze. Icyo rero no mu gihugu imbere biracyahari, kuko hari abantu mbona bakibona mu bututsi, hari abandi bakibona mu buhutu, hari n'abatwa bakibona mu butwa. Ubu harimo bamwe bashobora kuntera amabuye ngo nakoresheje imvugo twakuyeho, ariko niba bakibyibonamo ibyo mvuga mbifitiye gihamya nshobora no kubibereka. Niki rero mwabwira abantu badukurikiye muri kano kanya bari hirya no hino bagifite intege nke mu kwakira amateka y'ibyabaye mu Rwanda ndetse no gutera intambwe y'ubumwe n'ubwiyunge abanyarwanda barimo iganisha igihugu cy'u Rwanda cyacu aheza? Icyo nababwira ni iki ngiki: gukunda igihugu kuruta uko wikunda, gukunda ejo hazaza kuruta uko utsimbarara kuri ejo hahise. Kuko hari romoruke dufite, romoruke tuza dukurura inyuma yacu, nkaza Rutayisire mfite romoruke nakuye muri za 50 izo muri 60 cyo muri 73 narapakiye romoruke yanjye kuzura, noneho nkagenda nsaranganya n'abana banjye n'abuzukuru. Ugasanga umuntu arimo arigisha umwana we inzangano uwo mwana atigeze amenya, noneho ukica the future on the altar of the past. So ugasenya ejo hazaza h'igihugu ushingiye kuri ejo hahise hatari nagufitiye n'umumaro. Wewe nibwira ko ziriya nzangana abantu bakwiza, ugasanga umuntu reka nkwereke, hariho nk'abana bavukiye hanze rwose n'ibi bya jenoside ntabyaze, ariko uyu ni umubyeyi wenda yacitse ku icumu aragaburira umwana we urwo rwango ngo bariya ngo baratwiciye bagize ati no, wigaburira umwana wawe ibyo ngibyo ntacyo bizamumarira. Undi ugasanga ngo ni umuhutu ngo yarahunze, ngo yahunze leta y'u Rwanda, ngo yahunze, ngo bari bagiye kumwica, kandi nta n'uwari ugiye kumwica, byanabaye ari hanze, ariko umwana we akamutekeramo ibyo bintu. Ubushatse wamubaza rwose urimo urubaka igiki? Urwangano rurasenya ntirwubaka. Icyo rero nicyo nabwira abantu bose, reka dutekereze positively, dutekereze kubaka ibintu bizima. Jewe abana banjye ibyo narabibarinze, tujya tunicara tukabiganiraho, tukabidebatinga, tukabisubiramo kuko bamaze kuba bakuru. Ntabwo nshaka ko umwana wanjye azamfasha gutwara romoruke of my past. Romoruke y'amateka yanjye ni yanjye, nibo nibiremera yabo. Barakuze basanga bafite se na nyina, nibareme amateka yawo atarimo contamination, atarimo ubwandu bw'amateka yanjye. Icyo nicyo buri mubyeyi wese yagombye gukora. Mwerutse kuvuga ko mu myaka 3 iri imbere muramugiye mu kiruhuko kizabukuru, ariko ntago byagarutsweho kimwe ku mbuga nkoranyambaga, ngira ngo mwarabibonye, ariko hariya ni kimwe ashaka kuvuga kujya wenda badukurikiye babisobanukirwe neza. Ntabwo nzi icyo abantu batumvisemo. Twebwe mu itorero Anglikani y'umupastor agejeje ku myaka 65 ajya mu kiruhuko kizabukuru. Umunsi wakoze anniversaire ya 65, following day
ubu uri ritayadi. Hari ikindi zinongeraho? bivuze ko utakongera kubwiriza mu rusengero? Oya, biratandukanye. Nshobora kubwiriza mu rusengero ariko ntayobora urusengero. Icyo nzavamo ni ukuyobora urusengero, ariko kubwiriza byo n'umunsi napfuye nzabwiriza. Ntabwo tubikwifuriza. Hanyuma oya, reka nkubwire, ibyo ngibyo rero hari abantu bishuka gupfa ko nzapfa naranabyakiriye, so ibyo ntibintera ubwoba, kuko none se utanyifurije gupfa n'ubundi niyo wabinyifuriza sinapfa. Kuba ndi hose uko wabuza bifuza kumva, ariko niyo wabinyifuriza sinapfa, ariko kutabinyifuriza ntibibuza yuko nzapfa. Donc niyo mwanyifuriza kurama nkabaho iteka ryose, hari umunsi nzapfa. So ibyo narabyakiriye, ni irindi somo umuntu yiga mu buzima. Ngiye rero nzajya mbwiriza ariko nta wuntuma, nzajya mbwiriza nta musenyero ntegeka, nzajya mbwiriza nsigaye ntegekwa na Yesu wenyine muri ubwo buzima. By the way, mbitegereje nezerewe cyane. Niba hari ikintu kizanezeza ni ukuzabyuka mu gitondo nkarambura amaboko avuga ngo Yesu, ubu ngubu gutegekwa no gutumwa birarangiye, nsigaranye nawe wenyine n'uzajya untegeka. Reka tugushimire cyane, kandi by'umwihariko ko ukomeza kuduha umwanya wawe tukabasha kuganira. Ariko mbere yo gusoza, gira gwenda hari ubutumwa mwaha abantu bari bakurikiye kino kiganiro? Ubutumwa n'abantu bari bakurikiye iki kiganiro ngira ngo ni incamake y'ibyo twaganiriyeho. Nababwira ngo icya mbere, ubuzima bwawe ntukabupfusha ubusa. Buri kintu cyose unyuramo, buri muntu wese muhura, ujye umwigiraho kandi umwigireho ugamije guhinduka mwiza. Nyambwira abantu nk'abo buriya jenoside nabonye uburyo ari mbi, inyigisha kuba mwiza, kuko burya kwibuka ikintu cya mbere bigufasha kuba mwiza. Ukavuga ngo biriya narabibonye, nabonye ingaruka z'inzangano, nabonye ingaruka za politike mbi, never again. Biriya Imana idufashe n'ibizongere. So buri kintu cyose uhura nacyo ujye ukigiraho. Icya kabiri, isomo rikomeye riruta ayandi yose mu buzima, ukunda Imana n'umutima wose n'ubwenge bwose n'imbaraga zose, ukunde mugenzi wawe nkawe ubwawe. Hanyuma icya gatatu, nk'Abanyarwanda tuve mu bintu by'imburamumaro, tuve mu macakubiri, tuve mu mvugo zo gusebanya, zitubaka igihugu, twubaka igihugu abana bacu bazabamo, kuko tuzakivamo tugisigira abana bacu. Buri munyarwanda wese unyumva namubwira ngo ujye wibuka ko buri jambo uvuga ni imbuto urimo kubiba mu butaka bw'umutima w'abana bacu. Nubiba mu urwango nirwo uzasarura, nubiba mu rukundo nirwo tuzasarura. Iyo ni nayo message yanjye ya nyuma. Mwitondere ibyo muvuga, kuko buri jambo ryose uvuga ni imbuto ubiba, kandi ijambo rirarema. Murakoze. Murakoze namwe. Ubwo reka bari nako mbwira bari badukurikiye ko yari wo musozo w'ikiganiro twagiranaga na Reverend Pasteur Dr Antoine Rutayisire, akaba ari umuyobozi wa paruwasi ya Remera mu itorero Anglikani. Ubwo turizera ko n'ubutaha nitwongera kubakenera muzatwemerera. Murakoze cyane. Abongereza baravuga ngo come again. Rwose mufite ikaze, muzagaruke. Murakoze. Kandi suhuze n'abo bumva bose, mbifuriza amahoro n'amahirwe atangwa n'Imana. Murakoze.